Muraho neza nshuti bankurikirana umunsi ku munsi, ndabasuhuje cyane, mukomere cyane. By'umwihariko ndasuhuza abamaze gukanda subscribe, abakomeza gukanda comment, agashyiraho commentaire zanyu, like ndetse n'ibindi. Ndabasuhuje cyane, Imana ibahereze umugisha mu gushyigikira King Love, umusore wanyu. Rero mu by'ukuri twagiye tubana mu byinshi bitandukanye, mu makomediye, mu mafilime ndetse no mu biganiro byinshi bitandukanye, ibiganiro bitandukanye kandi ku macano nayo atandukanye. Uyu munsi rero mu by'ukuri natekereje kujya mbazanira ibintu biba biri gutrendinga hanze aha, cyangwa se ibintu biba biri kubabaza abantu, cyangwa se ibintu mu by'ukuri wakora kugira ngo ibintu bigende neza, kuko muri iki gihe bavandimwe ibintu birakaze, ibintu ntabwo byoroshye. Ni ukuri kw'iki gihe umwanzi ari guhiga abantu, abamereye nabi rwose. Uwiteka atugende imbere kandi atube hafi. Umuntu arakora ashakisha ejo hazaza, igihe byagaciyemo ukabona aragiye. Ngira ngo byatangiye mubona uburyo tugize dutya mu Rwanda tubuze umusitari nka DJ Miller wari umaze mu by'ukuri gutrendinga hanze aha ngaha ku buryo buri hejuru cyane. Bidateye kabiri twabuze undi bita Kizito, abo nabo mbasha kwibuka, hari n'abandi benshi mugiye muzi. Kizito nawe ni umuntu wakoze ku mitima y'abantu benshi, arabashimisha bikomeye, yagaragaje ibikorwa byinshi kandi bitandukanye, yakoze indirimbo nyinshi kandi zitandukanye zakunzwe na benshi, turangije tumubura mu buryo butunguranye. Rero ibyo byose ni ibibazo byagiye biba. Bidatinze kabiri twarongeye tubura undi muhanzi ukomeye cyane mu Rwanda, ndetse kandi navuga ko ari fondasiyo y'injyana bita hip hop mu Rwanda. Twabuze umuhanzi ukomeye cyane Jay Polly, mwese muramuzi cyane, yari umuhanzi w'umuraperi mu by'ukuri ubikora cyane, abantu benshi bakishima kandi bikagenda neza. Nshuti bakunzi rero ba artiste mu Rwanda, mu by'ukuri ndagira ngo mutube hafi, mudusengere, kandi ndetse abahanzi muri rusange bafite ikiri kubagendaho. Twari turi kuri Jay Polly, bidatinze kabiri Jay Polly avuyeho, ngira ngo mwumvishije indi nkuru nanone ibabaje cyane ya mama wa Meddy. Si ibyo ko wenda we yarakuze, ariko nawe yakoze ku mitima y'abantu benshi, yarabababaje. Ibyo bidatinze kabiri turakomeza turicuma ejo bundi mu minsi ngahe ishize, ngira ngo n'ikiriyo kiracyari gukorwa. Yvan Buravan, umuhanzi ukomeye cyane mu Rwanda, murabizi indirimbo gakondo yatangiriye ari kuririmba indirimbo zimeze nk'ama hip hop ukuntu, aza kubona bidakunda, birangira agiye muri R&B. Ariko mbere ya byose mwibuke ko yabanje kujya aririmba indirimbo z'Imana, ngira ngo benshi muri mwe murazizi, yakoreye Imana nawe bikomeye cyane, usibye ko yaje guhindura akabona ko talent yagomba kuyigira R&B, ubundi agakubita hanze umuziki mu by'ukuri yakoze ku mitima y'abantu benshi batandukanye. So muri kuri uwo munsi mu gitondo kare nibwo twongeye twumva indi nkuru y'umuntu bita Yanga. Yanga nawe ni umuntu ukomeye cyane mu Rwanda, hari byinshi yazanye, ngira ngo niwe muntu watangije fondasiyo agasobanuye, aribwo yazanaga bariya babyara be ba Rocky, akazana murumuna we Junior, kugeza ubu akaba aribo nabo bafashe igihugu cy'u Rwanda mu gasobanuye. Rero mu by'ukuri bene data, ibyo byose ntago birarangira. Ndagira ngo mbabwire ko ikintu cyerekeye ku bahanzi muri rusange, nimvuga umuhanzi ntiwumve umuririmbyi, ahubwo umuhanzi ni umuntu wese ushakisha ikintu kidasanzwe akakizana, uwo wese ni umuhanzi. Mu minsi ingahe ishize undi nanone wigaruriye imitima y'urubyiruko mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, mu by'ukuri agakoma cyane muri sinema nyarwanda izwi nka komedi. Kugeza ubu ngubu biravugwa ko Nyaxo akatiye iminsi 30 y'agateganyo mu maboko ya RIB, biga ku kibazo cy'umuntu ngo yakubise, kandi ngo akamukubita ngo abishaka, ngo akamukubita amacupa ndetse n'inkoni. Ibyo birimo gukurikirwa ari kuri sitasiyo ya polisi. Ibyo rero byabaye mu ijoro ryakeye, kandi mu by'ukuri kugeza ubu ngubu ikintu nk'icyo cy'urugomo, murabizi ko hano mu Rwanda umutekano ari wose, iyo ugerageje kuwangiza bikubera ibindi bindi. Rero nshuti bakunzi, Superstar, rwose mwirinde kandi musenge Uwiteka Imana yacu. Ngira ngo muri screen yanyu muri kurebamo Bible, ni ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri mugarukire Uwiteka, mwumve ko ari we utubera hose, kandi it's all talents zacu niwe ugenda uzituzamura. Mu mwingingo Uwiteka rwose abibafashemo. So guys, rero nongeye kwibutsa ko ino channel tugomba kujya tubagezaho amakuru menshi atandukanye, kandi tukabagezaho ku gihe, kandi tukabagezaho mbere. Inkuru izajya iboneka aha ngaha mbere yuko igaragara ahandi hose muri izi channel zose muzana mu Rwanda. Iyi niyo channel izajya ibagezaho inkuru ku gihe kandi ikayibagezaho bwa mbere, abandi bose bazajya baza banshishura. Ni King Rof nk'uko bisanzwe, umusore wanyu. Ciao ciao.